igare ry'Imana duhuriyeho tubenshi ku buryo butandukanye, ku buryo bw'ingarire zitandukanye. Aya masomo aradufasha cyane kumenya kuri ibarwa y'Abaheburayi y'umutwe wa gatanu, aho batubwira guherezabitambo umukuru wese atorwa mu bantu. Aho nashatse kugira ngo duhere uyu munsi tuzirikana guherezabitambo umusasaridoti ndetse n'ibangiriranisha, aho twagereye abandi ku twa cumi na mirongo irindwi na gatandatu kugera ku wa mirongo itanu na kabiri, naho isomo rya mbere ryo mu gitabo cya umuhanuzi Yeremiya umutwe wa mirongo itatu na rimwe umurongo wa kane kugera ku wa cyenda. Muri inyigisho hari amagambo agera muri abiri nshaka gutindaho maze nsobanure. Iyo tuvuze ngo dore impamvu isi irwanye n'ubusaseridoti, nshaka ngo twumve isi cyane iruhande rw'ukuntu gutinda ku iyo myumvire isi. Kubwa Yohani isi ivuga, aho muzabona mu mibanire y'Yohani yanditse isi bivuga iyi si nyine, ariko imyumvire yo gukunda isi kurusha Imana ndetse natwe muri ibukariye twaho wiyamye mu isi ari isi. Hari abantu bakunda isi kurusha Imana cyangwa hari abandi bakwita abagira ngo bayikundeho, ariko hari abantu bayikunda mbere, si byo? Hari bakunda isi wenda si mpamvu ugane ni ukuryoheje ni ukugira gute isi nyine ugasanga ni yawe yakora akaba mugane Yezu yabakiraga ati wakibura bwenge we urabona isi uzayimara n'iminsi ingahe. Ikindi wenda nongere mvuge ku musaseridoti ho ndatinda cyane kuri ibaruwa ya Bahinguriye, usanga umusaseridoti hano afatwa nk'umuyoboro w'impuhwe z'Imana, umuyoboro w'impuhwe z'Imana. Twabishaka tutabishaka ni gutyo Yezu yabyishakiye. Igihe yaremaga ukaristiya akarema n'isakaramentu y'ubusaseridoti yari afite impamvu kugira ngo abone uburyo azatambutse impuhwe ze kandi akoresheje abantu. Niyo mpamvu nyine isomo umutwe wa gatanu bivandimwe umuherezabitambo mukuru wese atorwa mu bantu kandi agashyirwaho gufasha abantu umubano w'abantu n'Imana. Hano ntekereza ko umwanditsi aravuga ati mukuru kuko nyine abaseridoti ni benshi namwe muri bo yavuze ngo mukuru ni ukuba muri rwa rwego rwo kuyobora kandi agashyirwaho gufasha abantu umubano wabo n'Imana. Ashinzwe guhereza amaturo n'ibitambo bihongerera ibyaha. Ubwo nawe ari umunyantege nke kuri byinshi ashobora kumva abatarasobanukirwa bagihuzagurika, kandi nk'uko atambirira ibyaha by'imbaga nawe aboneraho guhongerera ibyo bwite. Kristo Yesu akozwe imbaraga cyane ukuntu yifashisha iyo mutanga isakaro ry'ubusaseridoti kuko ivuga neza umusaseridoti cyane ntabwo ari ikivejuru, ntabwo ari ikivejuru ahubwo atungwa muri mwebwe. Nagiye kuvuga ngo hano nta bakandida barimo, nta bakandida barimo. Oya, buri wese asubize ndareba naho buri wese asubize. Ariko icyo nshaka kubwira hano ni uko twese hano turimo, twese turimo. Ariko habonetsemo n'umuyobozi n'umusaseridoti uyobora abandi na mubya barimo utorerwa kuba umuyobozi mu bandi. Ariko icyo ijambo ry'Imana ritwibutsa atorerwa mu bantu, hari igihe utegereza ngo mbese ubazane umusaseridoti ryari burya mbere na mbere imanza utegereze kuharya mu gace k'iwacu kugira ngo inzu yatwa iwacu abasaseridoti bangahe, mbere yo kuvuga ngo ubazane umusaseridoti ryari atorwa mu bantu ashyirwaho gufasha abantu umubano wabo n'Imana, ashinzwe guhereza amaturo n'ibitambo bigongerera ibyaha
kuri ya ngingo nababwiye mu buryo butatu afashamo imbaga kwiyobora kwigisha no gutagatifu ukandi ubwo nawe umunyantege nkeya muri byinshi azashobora kumva abandi banyantege nkeya buriya iyi si yacu niyo mpamvu nashatse kuba iyi topic iyi si yacu irwanya cyane abasaserdoti kandi irwanya abasaserdoti buriya ni mwene ibishaka kuko namwe mwe ushaka ubuyobozi aba ashaka nabo n'abayobozi abantu bavanye inshuti yanjye bakirimo gusoma agacupa urambwira ati buriya ni kurugamba ku rugamba icyo gitanga umwanzuro wayo ushaka kubashya umwanzi umwanzuro washaka ni ukuba gisirikare icyo bita rinduida rinduida ni ukuvuga waba uri kuri topu ubu ngubu iyo wamushoboye abandi bose baragenda niyo mpamvu murabwira ku bijyanye n'ubuyobozi iyo rinduida wamushoboye wamwishe ubwo nyine uba ubwanwa wabutsinze niyo mpamvu usanga buri gihe inkuru cyane muri minsi ya none inkuru y'iki usanga iyo bivuga kuri kiliziya ntabwo uza kuri kiliziya muri rusange bazavuga bahereye ku muyobozi ni papa ni karidinali ni umwepiskopi ni umupadiri ugakomeza umuyobozi wa santara ugakomeza sikiriza ugakomeza umuryango wa yesu biragoye ko bazakuvuga umukristo usanzwe wese ariko niba hari aho ari guhurira n'ubwo buyobozi ni kuri za radiyo noneho niba muri iminsi abantu basigaye bahari cyane kuri za yutube usanga abantu bari guhimba amafilime bari kugira bate ariko nyine iyo hari umwana uri wa kiliziya cyangwa se ko ntacyo yibwiye iyo yihutira gukora cyane niyo kwerekana umusaserdoti n'amaseri iyo nyubako bikazarebwa cyane iyo bikazarebwa cyane ku kirenga cyane ni uko harimo umusaserdoti se niba ukuntu yiyarabanza kugira ngo nyine yangishe abantu kiliziya aho bahagararika umusaserdoti aho ngaho bashyira imbaraga cyane kubera nk'uko ku binyamakuru ndetse yashyize kuri iriya sosiyete yo mu burayi ifite ikibazo gikomeye cyane kubera ryaterambere umwana ari gukura ku myaka irindwi arebye ashaka byari byose biri satanike byose umwana w'imyaka itandatu irindwi ibyo aba ari aha kubera imbaraga ze zazo aho yihutira kureba ibifite bya koroni yanditseho bari bafite gutyo abari hano ubona injyana yabo iganisha muri sekisi rero abana reka tuvuge abana niyo hirya n'abacuruzi bisa bishyira aho ngaho noneho aho ushaka kubereka kubera imyifatire ya sosiyete y'ubuyobozi usanga ikintu cyitwa pedofili kigeze ku rwego rwo hejuru umwana imyaka ibwami umunani pedofili kuvuga usanga ari mu bana kandi niwe ukorewe n'abakuru ukozwe n'abakuru ariko ikiri inyuma y'ibyo ni uko abantu ubwabo batinyutse iyo ngingo ntibatinye no kwisangira abakuru ku buryo ubushakashatsi bwerekanye ko hafi 85% serivisi ikibazo gikomeye cyane noneho muri aho wakora ubushakashatsi bagasanga wenda 15% byagasa serivisi cyangwa byarigiye kuri imana tubifate ku buryo wenda niba bafite icyo kibazo ariko imvugo yajya gushyuha igashyuha nabo basaserdoti abandi bari bafite 85% abandi bafite 15% ariko inkuru yajya kwandikwa
cambio poco la sensación de motivo, cambio poco vita, y manca el cambio poco y que nos debemos cruzar. Un punto que sí, y que dice, mi cosa es bello, un guazzilante, con que sí, y sí, mi resta la sensación de motivo, y se la vaya a decir que sí. No, no, y cambio, que va a tornar a tu abadir su gara. Ahora que tú vayas a hablar, y tú se ni vuelve a hablar, y eso no, Gracias.
ubumuga bwaba bwiza n'ubwo hashyizeho ubumuga bwiza bwo kubyara ariko tuzirikane ko ubuhumyi ni akaga gakomeye cyane muri ubwo buhumyi bavuga ibintu ukumva byose ni mucyuka ntacyo wibwiraho kandi si n'ibyo gusa akaga k'iriya mpumyi yo uko biriya bitubwiye kuba atari babyo turabyumvamo ariko bahembwa n'ubukene ubundi yavugaga nta makene we yasabirizaga none ikigaragara na hariya yari isuzumirwa ariko uzi arumvise umwigisha arahanyuze ngo yeze arahanyuze atera hejuru ati yeze uyu ni dawudi nkiza abandi bati ceceka widusakure ceceka widusakure kubaho yari afite akaga kenshi kandi burya muri iyi si muri iyi si hari abantu bari biriye mu kaga gusa ubuzima bwabo bwari ari ubwo gusuzumwa gutotezwa kuvuga mbese sosiyete yari abagize ba rubuga ni kuri iki cyiciro cya baritemeyo ni ugutukwa bitavuga bitavuze kiriya unyuzeho wese kiriya kiriya niyo mpamvu ati ceceka udusakurize ariko ngo yezu ahanyuze cyangwa muri yandi mu busasane dutungo nk'uko weza n'ubuze uko bamucecekeshaga ngo ni ukarahagara mwana dushinzwe ngo ni ukarahagara basasane dutu ni kangahe unyuze ku muntu uri kuganira ku muntu w'isuzumirwa ku muntu ukeneye kwitabwa tugahagara kubera ko tumugiriye impuhwe kubera ko tukugira ibintu cyangwa natwe turabona ko kitakwanduza ariko ngo yeze akugirira impuhwe aramubaza ati ushaka ko ukorera iki ku rugero rw'umusaserdoti umusaserdoti uri umusaserdoti mukuru yesu umusaserdoti ni wa muntu ugira impuhwe abantu bose mu byo musabira buri munsi mu cyo ijambo ry'imana ryagafashe mu cyo dusabira abasaserdoti kwigira neza umwana guhaha buri muntu wese agaciro kugira impuhwe buri muntu wese rero nubwo abaza abasaserdoti umurimo w'ibanze wo kwerekana impuhwe z'imana nagiye kuvuga ngo rero nubwo abaza abasaserdoti nibagiwe ko nabibukije ko muri murimo ku rwego rwawe wibuze hari abazakorerwa kujya muri nyobozi muri zo ariko umurimo ni uwo nguwo nk'abakirisitu ugomba kwamamaza kwamamaza impuhwe z'imana imana bwawe ubundi kera abahereza b'itandukanye abasaserdoti cyane gukiza umuryango w'imana umuryango w'imana ni abanyabyaha nyine kweza bitubwira niyo mpamvu yose kweza akanama imbabazi agasiga n'igikoresho n'abasaserdoti kugira ngo berekane izo z'imbabazi ko bari kumwe nazo ariko kera niyo umuntu yacukuraga cyane kuri ya minsi ikomeye ya pasika ariko bafataga amatungo amasekurume bakayikuriza ibyaha byabo muri iyo bantu bafite ibitaro n'iki bakatura ibyaha byabo imbere y'amatungo bakagira gute barangiza bakayobera mu ishyamba ni kuri tapu pirise bakayobera mu ishyamba ariko bakumva ko bose kuko ibyabo byose babyikurije babyikoreje iryo tungo rikazajya gupfira hirya no kudutarayo mu ishyamba rikazajya gupfira hirya ariko umuntu agasigara ariko arokotse uyu munsi ntabwo tuyikoresha amasekurume n'iki sinzi niba bikunze n'ijana ryo gutura mwayaguze sinzi niba uzabona ibimasa byo kujya kugura ariko ubwo impuhwe z'imana ntiyashatse kutugora aho ngo yadukoreye ubundi buryo iduhitiraho abashaka kudufasha gukira ku mutima ndetse no kuri roho kugira ngo dukire ibyaha byacu kuko ni umunyabyaha kugira ngo dukire ibyaha byacu ahubwo wenda ikigoye rimwe na rimwe ni uko hari igihe ubona tutabagana ari uwaza mu masekurume n'ibibazo ahanyuze ibyo hari twabyikoreza ibyaha byacu cyangwa se dutanga gukira ibyaha byacu kandi ni wo murimo wabo
ariko niyo mpamvu tugomba kubasabira cyane. Kuko burya kurya ibyo wese azana ibyahanye abimubwira nyandi magambo abimusukaho abimusukaho ufate nk'ingarane wumva wanduye cyane ukajyana muri puberi burya ni umurimo kubwakira nyine ufataga ibyo ukabyikoreza ibyo tungo bikagenda bikazajya gutira iyo ngiyo. Umusaseri tugomba gusabirwa cyane kugira ngo nuko twese tumwikoreza ibyacu nawe niko bimwiyatubwiye nawe kugira ngo umwanya wo kwitagatifuza umunyantege nke umunyantege nke nkawe kandi tugomba kumwikoreza imitwaro yacu. Niyo mpamvu tugomba gusenga cyane atari ibyo gusa natwe tugomba kumusengera cyane kugira ngo adukize kandi nawe kubera yigize icyangwa ibitekerezo bavandimwe. Umukobwa umwe yarageze igihe cyo gushyingirwa ariko yari yakoze amabi menshi kuva ntiyakwiye gutabariza kimwe mu bikomeye cyangwa ibintu twarakomeye hari umwana yanyuze uwe buriya muri iyo bikenya byose by'ibyaha byo gatsinda izina rya yesu bitugiraho ingaruka. Niba uryamye ibyagira ryo ibyagira ryo ariko ujye uvuga uti nk'uko kiryoshye ariko ndabizi ko imbere ntawe mbonye umunsi ariko imbere byanze bikunze ingaruka zizaza byanze bikunze igiti kiba iki cyane umunsi ugikorwa ngo nta muntu ukureba ariko iyo umenya ko ingaruka ziza zizaza. Turere mu ibanga ibanga nabi ujye ugana imbere ya perezida umukobwa rero ugiyeho asabwe hafi ntabwo wari uzi igihe yagaragaza ko ari nta mahoro y'imana ariko muri we bikaguma kugaruka ndetse na nijoro yaba aryamye agasakuza kugeza aho ubwewe muri iryo joro asakuje atabaza umwana we yanyuze ntabwo wari uyizi ariko ubwe niwe utangiye kumugenderera niwe utangiye kubyerekana ibyamubaye atangiye kubyivugira kandi nawe ntabwo ntaje igihe bizira ntaje igihe bizira. Umuntu abakeneye ibyo bita deliverance abakeneye kwakira agiye mu ntebe ya penetensiya akavugisha ukuri kuko hari n'ibyo dusaba penetensiya nawe ugasanga turakikira ugasanga icyabonye tubohora ibyo ntabwo tuvuga mu ntebe ya penetensiya burya yaba umutwe wa gatatu ariko mwaturi ibyaha byawe umunyarwanda rero ujya gukira aragira abanyarwanda barabahanga cyane mwihane magambo kugira ngo ukire atura yivemo kugira ngo ukire ni ukuba wishaje nyine kizamuye ku gisebo by'ubu maze ngo mwihane ibintu wenda aha ngaha ntibyiza cyane ariko ntabwo ahantu tubivugaho kimwe n'abanyamadini ariko n'ubundi kwatura icyaha bitandukanye no kwitaha umunsi umwe umugore yari afite icyaha gikomeye cyane aragenda ahera kigali nubwo bagiye mu mikino n'ijoro y'abayikomeye aragenda akajya mu rusengero aragenda akumva ibyo byaje ubwo aca ku ruhande neza cyane aragenda mu rusengero hose ati rumaze rero yewe ntabwo ibyaha byanjye kubera ko uyu mwana mubona ameze ntabwo ari umugabo wanjye ibyo mugabo we yari azi ko ari umwe n'ibyo ubwo icyakurikiyeho umwana wari umaze kubwiga ku ifari ntabwo yongeye kwiga ari byo kugira ngo ubwire ko wari uzi ko ufite papa wawe kugira ngo uburyo uva mu rurimi rwawe kwitwa ngo
umusambana niwe uzi ko ufite isoko umugabo ubwiye uri bugezeho rero ngo bikubwire umubwiraga ngo uri bugezeho ntiyajye no gusiga ibyo bikubwire he tukujya ashaka ngo wiyikibwa umugore we yakubuze ushaka ngo wiyikibwa umugore yayize mu rusengero uri ikibwa uri mu mwana ntabwo ari uwa kirisiyo yakozwe uyu ni umuntu wakwereka ko kwatura icyacyara ntabwo ari ukuri ntabwo ari ukwitaraba niyo mpamvu nyine dufite abahereza b'itanga tugomba kwaturira ibyaha ntabwo tuzagenda ku gasozi ngo twaturire ibyaha byanjye ejo hose ntabwo uzaba uri kubaka uzaba uri ku uzaba uzira kuko ibanga muri perezidensi yabo ko ibanga ryawe ngombwa sayikolojikali no muri sosiyete ibanga ryawe ngombwa tumenyerere aho twaturira ibyaha byacu bitandukanye no kujya kwitaraba reka uyu munsi tugera aha ngaha ariko bavandimwe ntitukagundira icyaha kituvuna kandi dufite aba uzemere utege ujye n'aho wawe w'umusaseridoti ariko ubuho kumva yewe umusaseridoti bavuga byinshi ariko ibanga rya perezidensi yaje bose uzajya ashinzwe ndabizi ko bavuga byinshi bavuga byinshi ariko ibanga rya perezidensi uzabishe ukoresheje ariko umusaseridoti cyane kandi mu bagari kuko niho iyo umuntu avuye niba unabahaye bakubura kwiye iyo uze kuri kuwa kabiri ku munsi ndabahaye kugira ngo ushaka kumusabira ushaka ko mbaha amasaha kugira ngo ikunze na penitensi yawe muri iyi minsi ndabakiraga ku biro ariko twabuze na sale karatangira impuhwe niho uzajya gusanga kuwa kabiri guhera n'iruze saa kumi n'imwe ibyo mbikora nzi ko ni umurimo imana yampaye kandi ni umurimo nzi ukiza abantu benshi bakabohoka ukabona aho ufite ikibazo atangiye kugira icyo gitanga nta kintu ugeze ibitungo nta kintu ugeze nta kintu uguhe umutima imana niyo mbaraga kandi irasubiza babaye bifurize guhamya ko tuba abasasane kandi gusabira abasasane